Steve Jobs, amazina ye yose yitwa Stephen Paul Jobs, yari umushoramari w'umunyamerika, umuyobozi w'icyerekezo visionary, ndetse n'umwe mu bashinze Apple Computer Inc. ubu yitwa Apple Inc. Afatwa nk'umwe mu bantu b'abahanga bagize uruhare runini cyane mu gutangiza ndetse no guteza imbere ikoranabuhanga rya mudasobwa z'abantu ku giti cyabo, personal computer, ndetse n'ibikoresho by'ikoranabuhanga byahinduye imikorere y'isi yo muri iki kinyejana. Ndabasuje kandi baha ikaze mu kiganiro ubuzima bushoboka. Benshi twibaza uko byabagendekeye ngo bagere ku gasongero, ariko turacukumbura tukamenya neza ibanga ibyamamare tuzi byakoresheje kugira ngo bigere ku gasongero aho twese tuba tubareba tukibaza uko byagenze ngo bagere aho ngaho. Ni inkuru mpamo mu rugendo rwabo, zigizwe n'ibyiza ndetse n'ibibi, ariko zikaba zararemye ubuhangange bukomeye cyane mu ngeri barimo: politike, umuziki, filme, siporo, ikoranabuhanga, ubucurabwenge, ubwanditsi, ubukungu ndetse n'ibindi. Uyu munsi tugiye kubagezaho amateka y'icyamamare, umushoramari wamamaye cyane nka Steve Jobs. Yavutse mu 1955, atabaruka mu 2011. Channel ni yindi ni Muhire JC official. Ukore subscribe nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana. Muhaye ikaze muri aya mateka ya Steve Jobs. Nje ndi Muhire. Steve Jobs yavutse ku itariki ya 24 Gashyantare 1955 i San Francisco muri leta ya California, aho muri leta zunze ubumwe za Amerika. Aza gupfa ku wa 5 Ukwakira 2011 i Palo Alto, afite imyaka 56. Ubuzima bwe bwa mbere ndetse n'ubuto bwe. Steve Jobs yakuriye mu muryango wamwakiriye, ababyeyi be bamureze atari bo bamubyaye, i Cupertino muri California, ahazwi cyane uyu munsi nka Silicon Valley, indiri y'ikoranabuhanga. Nubwo yakundaga cyane ibijyanye n'ubuhanga engineering, Steve Jobs yize muri Reed College i Portland ho muri Oregon, ariko nyine ntiyayirangije kuko yayivuyemo akiri muto. Mu ntangiriro z'1974 yabonye akazi muri Atari Corporation akora mu guhanga imikino ya video. Nyuma y'igihe gitoya, Steve Jobs yizigamiye amafaranga ajya mu Buhinde mu gushaka uburambe mu by'imyemerere ya Buddhism. Ibi bintu byagize uruhare rukomeye cyane ndetse n'ingaruka zikomeye ku mitekerereze ye ndetse n'uko yabonaga ubuzima. Gushinga Apple nicyo gitekerezo yahise agira nyuma. Agarutse muri Silicon Valley mu mpera z'1974, Steve Jobs yongeye guhura n'inshuti ye ya kera yo mu mashuri yisumbuye, Stefan Wozniak. Uyu nguyu yakoreraga Hewlett Packard cyangwa se yo muzi nka HP. Wozniak yamweretse umushinga wa logic board ya mudasobwa yari ari gukora. Jobs yahise abona amahirwe y'ubucuruzi, amusaba ko bafatanya bagashingira hamwe isosiyete. Mu 1976, nyuma y'uko HP yanze umushinga wa Wozniak, bombi bashinze Apple. Mudasobwa yabo ya mbere, Apple I, yakorewe muri garage y'umuryango wa Jobs. Bakoresheje amafaranga babonye bagurishije imodoka ya Jobs yo mu bwoko bwa Volkswagen, ndetse na calculator ya Wozniak yashoboraga gukorwaho na programu. Steve Jobs yabaye umwe mu bashoramari ba mbere basobanukiwe neza ko mudasobwa z'abantu ku giti cyabo zagombaga gukundwa n'abantu benshi, ntizigaragare nk'ibikoresho by'abahanga gusa. Kubw'iyo mpamvu Apple II cyangwa se Apple ya kabiri yarakozwe neza cyane. Igira keyboard n'ishusho nziza ifunze mu isanduku nziza ya plastike. Yabaye intsinzi rero ikomeye cyane, ituma Apple imenyekana cyane ku isi. Mu 1977, Apple yabaye isosiyete yemewe cyane ku mugaragaro. Mu 1981 ijya ku isoko ry'imari stock market ku rwego rwo hejuru cyane. Naho mu 1983 yinjira ku rutonde rwa Fortune 500 mu buryo bwihuse cyane budasanzwe. Incendiary Greats ni chapitire ishimishije cyane mu gitabo cy'ubuzima bwa Jobs.
uyu ni umushinga wa Macintosh cyangwa se Mac. Mu mpera z'imyaka y'1970 Steve Jobs yayoboye umushinga w'ingenzi cyane mu mateka ya Apple. Mu 1979 yajyanye itsinda ry'abashakashatsi ba Apple kureba ikoranabuhanga ryo muri Xerox PARC ryerekanye cyane uburyo graphical user interface GUI bwatuma mudasobwa zoroha cyane gukoreshwa. Ibi ngibi byatumye habaho umushinga wa Macintosh Mac. Steve Jobs yafataga cyane abakozi be nk'abahanzi, ariko akaba umuyobozi ukomeye cyane kandi utajya wigengesera. Yashakaga ko Mac itaba nziza gusa, ahubwo ibicyo yitaga insanely great, nziza cyane mu buryo burenze ibisanzwe. Ku itariki ya 24 Mutarama 1984 Steve Jobs ubwe yamuritse Macintosh mu birori bikomeye cyane byamamajwe cyane, biba urugero rwiza rw'iyamamaza rishingiye ku birori event marketing. Nubwo Mac za mbere zari zihenze cyane kandi zidafite porogaramu nyinshi, Apple yakomeje kuziteza imbere cyane, ariko amakimbirane hagati ya Jobs n'ubuyobozi bwa sosiyete yaje gutuma mu 1985 yirukanwa muri Apple yari yarashinze. Next na Pixar, indi chapitre Jobs yafunguye mu kwandika amateka y'igitabo cy'ubuzima bwe. Steve Jobs yahise ashinga indi sosiyete yitwa Next Inch, igamije gukora mudasobwa zifite imbaraga zagenewe amashuri makuru. Nubwo izo mudasobwa zari nziza cyane mu buhanga, ntizashoboye guhangana ku giciro n'iz'abandi. Mu 1986 Steve Jobs yaguze imigabane myinshi muri Pixar, isosiyete y'ishushanya rya mudasobwa yari yarashinzwe na Lucasfilm. Mu myaka yakurikiyeho Steve Jobs yayigize studio ikomeye ya sinema ikora filime za animation. Mu 1995 Pixar yasohoye Toy Story, filime ya mbere y'igihe kirekire ikozwe yose hifashishijwe mudasobwa. Ibi ngibi byatumye Steve Jobs aba umunyamamiliyari ku nshuro ya mbere. Muri 2006 Steve Jobs yaje kugurisha Pixar kuri Disney. Ibyo byose byatumye yandika andi mateka, kugaruka ndetse no kurokora Apple. N'indi page ishimishije cyane mu gitabo cy'amateka ya Steve Jobs. Mu 1996 Apple yari iri hafi gusenyuka kubera igihombo kinini cyane. Isosiyete yahisemo kugura Next ku mafaranga arenga miliyoni 400 z'amadolari. Ibi ngibi bituma Steve Jobs agaruka muri Apple nk'umujyanama. Mu 1997 Jobs yongeye kuba umuyobozi mukuru, CEO, Chief Executive Officer wa Apple. Yahinduye byinshi cyane akihagera, yagabanyije ibicuruzwa, ashyiraho ubufatanye na Microsoft, atangira ubukangurambaga buzwi nka Think Different. Mu 1998 yamuritse iMac, mudasobwa nziza cyane, yihuta kandi ihendutse ugereranije n'izindi. Guhindura Apple mu kinyejana cya 21, chapitre y'ingenzi cyane kuri Steve Jobs mu rugendo rwo guteza imbere Apple. Mu 2001 Steve Jobs yatangije iTunes, akurikizaho na iPod. Byahinduye cyane uko abantu bumvaga umuziki. Muri 2007 yahinduye izina rya sosiyete riba Apple Inc, agaragaza ko atari sosiyete ya mudasobwa gusa. Muri uwo mwaka kandi yamuritse iPhone, telefone ifite touch screen ishobora gukoresha internet, kureba amashusho ndetse no kumva umuziki. Ibi ngibi byose byahinduye isi y'itumanaho nk'agakeregeshwa. Yahise akurikizaho iPad muri 2010. Ubuzima bwe ndetse n'uburwayi n'urupfu rwe ni chapitre ya nyuma igize igitabo cy'ubuzima bwa Steve Jobs. Muri 2003 Steve Jobs yasanzwemo kanseri idasanzwe ya pancreas cyangwa se nyine urwagashya. Nubwo yakomeje akazi ke mu bihe bitandukanye, uburwayi bwakomeje kumwugariza cyane. Muri 2009 yahawe impindurangingo y'umwijima.
liver transplant. 2011 yavuye ku buyobozi bwa Apple aba umuyobozi w'inama y'ubuyobozi chairman. Yapfuye ku itariki ya 5 Ukwakira 2011. Muri 2022 Steve Jobs nubwo yarapfuye yahawe Presidential Medal of Freedom nyuma y'urupfu rwe, ashimirwa cyane uruhare rudasanzwe yagize mu guhindura isi y'ikoranabuhanga. Ibi ngibi biratuma tugana ku isomo ry'ubuzima dukura mu nkuru ya Steve Jobs. Ubuzima bwa Steve Jobs butwigisha ko icyerekezo, guhanga udushya, kudacika intege ndetse no kwizera igitekerezo cyawe bishobora guhindura isi yose. Yerekanye ko gutsindwa atari iherezo, ahubwo bishobora kuba intangiriro yo gutsinda kurushaho, cyangwa se gutsinda nyine kurushijeho. Nahanganzoresha ikiganiro ubuzima bushoboka. Ni ikiganiro twigiramo byinshi dushingiye ku mateka y'ibyamamare byageze ku gasongero, aho twese tuba tureba. Njye ndi Muhire JC, channel ni yayindi Muhire JC official. Kura subscribe kugira ngo tujye tubana, unasangiza abandi kugira ngo twaguke. Ciao ciao.